Mwene Kamba ari ntajyananga, yambaye nka twicaye kuri banke, ni hafi ya Kabigogo mu Kijote. Burya yambaye intwari idahiga ibinyoma, nuko nyigura isambu yo muri Busoro, nsigaye mvuga ko yambaye ubutaka budapfa. Ariko yarashaje asiga akadogo, haza Siribani ukwa Gahiga na Karihungu wari udacumura, nuko bampa inka bantanguranwa abo bagogwe, nanjye ugwa inkarunda ndahonje mba umugogwe. Burya Kadihoni ni se wa Shanse, burya yambaye inka twicaye mwansenga na Samweli wo mu Basango, umugabo utuye ku Mukamira, nawe yambaye indi twicaye mwansenga. Yanze gucika yabyaye babiri, ntibujya Mukarubuga umutsobe, mushiki wa burigadiye w'umutsobe, yagiye inama we n'Akaneza, nuko bajya inama barayinoganya, ariko bancombera ku ngaragari, buno batuye muri etaje. Haza Samweli wo mu Baganzu, aminga turi mu Ruhengeri rw'Imurera, burya ko ba Bosiko wa Kazoza na Noki mwiza wo kwa Karayi, nawe yambaye inka twicaye kwa Kayange. Mugisha mwiza wa Kabuyombo n'umuhango utarahararukwa abantu, nawe yancombeye ku ngaragari, amenga agacendegera umuhanga wa mugabo wabaye urugumesiteri Kibirira. Yambaye inka Manuel Rutunganya na Bosiko wa Kazoza, bugenewe yancombeye ku ngaragari. Ntimukirambirwe kirarambye, reka mbabwire inshuti zanjye, baravuze ngo nugera mu kibanza ntubonemo inyamanza, burya uzokireke kiravutsa, burya regero ya mbere inyamanza. Ico gihe naringiye kumukamira na Kamatari w'inshuti yanjye, burya abahumuro ndabakunda. Petero yambaye mugabo yanjye ni nk'ijisho ku mugezi manuka, narayishoye imena igisanza kwa Sebahutu umwega, kagira n'inka y'inzobe ishoboye urugo, n'inka nahawe na generali, burya ntabwo nabaye insakira kabare, na generali Hodari nawe yankoze mu biganza. Guhabwa inka ni byene nyina biraguma, amenga mbigwa anansaba bera, burya n'akajoni na Siribani, ariko burya akajoni yambangikanyije na Deni, atugira impanga dukurikirana. Burya yambaye inka mwambutsa wa Gahunde, njya kuzitambagira mu bwiza, nuko ndazitegera ndazirora, mbonye ndazirambiwe mfa kugenda, nuko arayisobanura Pasikari, ariko ayincuriye ndishima, nsigaye mvuga ko ntunze ubwoko bukoma impamira. Aminga zatunga wo kwa Ruvuguta wa Muhanga wituriye mu Buraya, ariko bunari mu maremba agana Igikondo, kandi burya yororeye i Bugesera, yanteza inka buri mwaka. Aminga mbigwa wo kwa Gatovu, burya yambaye nyarubyirukana, buno nayise na Rudasumbwa, abonera byagiye ku muryango, ijimburiza abana kugenda mu mazu, nuko inzira y'abishuzi ikayifunga, buno yatumye ntura mu manzanza. Na Kayisiri yanyihereye Nyagatama. Na Kayisiri yanyihereye Nyagatama. Aminka busheya wagapagani, ngemirindutse kuyireba, mbonye ari nziza cyane, bituma nyitikira umubende, bugene yisi isugi y'akaniga. Utagira mwene saryana imbonera, ni mbese uramuzi? Ni mwene.